hari igihe ibyo bintu byo muri salo ujya ukorera n'abagabo cyane umutwe kuboza mu mutwe hama rero haguruka rero ubiyereke rero barebe n'uwo muntu bazasanga mu gatenga baje gukoresha muri salo yo kwa Kabeno ahaguruka rero bakureba haguruka bakureba rwose haguruka dore n'iki dore bahita bavuga ati ni wewe asante sana murakoze cyane njye mu gihugu cyane rero kuri ha heti vi rero nitwa mazi magari wewe witwa nde njyewe karitse nzwi ku izina rya kabebe ngarutse kabebe si ubundi busanzwe ko njyewe mbarizwa ku gisozi aho barizwa njye mbarizwa Kicukiro njyewe rero ku gisozi rero karitsiye ntuyemo rero njyewe ndatambuka hakenda kugurumana ndatwika muri makeya muri karitsiye ngira ngo nyine uranabibona kandi abari kudukurikira ari kuri hahiye tv nyine hadashari kuvuga ngo hahiye kuvuga rero ndatwika rero ku gisozi uwo wese byifashe gute Kicukiro hajya ni he urebye hariya hafi mu gatenga naho ngaho ubarizwa njye rero ni hano ku gisozi hariya hafi na riyerika uzamutse hariya haruguru ku bacuruzi y'ukuntu hama rero njyewe ndakwiga muri karitsiye wowe byifashe gute mu gatenga umva n'abari kudukurikira no kuri hahiye tv ngaho babwire nawe nkigera muri karitsiye yawe wahise ubibona gutambuka byonyine hasigara hacunga nawe rero urabibona rero ahantu nibera rero hameze neza hafi yo kubacurukira ahantu nibera urakoze cyane hama mu buzima bwawe ukora iki njye nkora mu bijyanye na salo de coiffure ukora muri salo de coiffure nkabajya nirirwa njya kure umuntu agushaka se yabona gute kugira ngo ntazajya nongera kujya kure so ntabwo birenze ni ukwandika nitwa Kabeba ahantu hose ndi icyamamare bivuge ngo yaba instagram cyangwa facebook hose nanditse Kabebe nta wundi nabona ukora muri salo uretse wowe ko niwo gutwika ntawe hanze baza kundeba n'indege ziraza sije kureba uwo muntu bakoraho rikaka uko nyagasani nanjye utankora nkoraho byaje nanjye nkoraho ndebe niba ukora ku maboko niba ukora mu gatuza sizamuri gukorera ndaguhereje ubutaha uzankoraho byaje kwaka gusa ko uzagurumana aha hamba rero ukomajije kumbwira uburyo kimwe n'ibintu byo muri salo njyewe ubundi urebye akazi kandi nabwo kubyinira abaturage ubundi njyewe ubu ngubu kundeba mpagurutse wahita uvuga uti ni shiba wa uganda ni shiba wa cyangugu wakumirwa wahita uvuga ati winyiwe mazi magari kabisa ubu rero njyewe ndagira ngo nyine mbwire n'abari kumurikirana no kuri hahiye tv ko isaha n'isaha wenda se turi muri korovide murabizi cyangwa se nawe urabizi nta bintu byo kubyina n'ushaka kubyina nyine ubwo iyo nshaka kubyina kugira ngo yibutse nyine tukore wa muziki nyine kugira ngo urimo urabyumva urawumva umuziki ngo nawe urekuye hagati aho rero akazi kandi wakumvishe ko kubyinira abaturage kandi ndabakinira bakishima uwashimisha cyane nawe urambwiye ngo nawe ngo wankorera ngo rikaka nawe ngo wankorera salo wankoraho gusa ngo rigahita ryaka cyangwa se uratwika kabisa uratwika nakoresheje muri salo ibintu byinshi kugira ngo nawe urabibona fesheni niba mfite yaba hasi yaba hejuru urabibona ko nanjye ndatwika ngahita amanuka cyangwa se urangije nabona umuntu uzajya unkoraho rikaka urangije nawe ubibona nawe uratwika rero ndabona rero nawe uri igisore ariko urya mayoneze urya iki aka ni amagi yonyine ni uziko urakaze kabisa
Nanjye ni nyarya zeta ndi ubase ko mba numva chaka kubyuka. Ha. Ya toboshe se nababwira bari. Usaje uvanga mana mayonnaise. No zajya nkora umureti bakugora mbitse tanga mayonnaise cyo hejo. Ubundi ubundi nza mazi magari nawe zatuye mazi magari. Zajya naje bakuroja. Sibyese? Oi. Nimuzabasha kukujuzunguza neza. Zunguza? Eh. Ah, ngoko nyagasa. Ariko nuko uri kumbona nani? Bagahita bakuremera. Nuko uri kumbona nani cyane uzi niyo mfite? Igaragaze. Uzi niyo mfite? Tapu. Ntagari niyo mfite tayi. Tapu. Mfite tayi. Oh, cyise. Cyangwa ubuse uragira ngo uragira ngo ubwize iki bana kugiye ko ufite tayi ukaba utari kunyuka. Cyangwa uragira ngo mbago nukudeye. Ahora, ¿qué tal? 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 ¿Qué tal?